Ejo saa kumi n'ebyiri ubundi birashya. Naseka ariko kiba kibonetse kugira ngo bigende. Ubundi se ni byo. Se ko umuntu utameze neza bite? Ibyo nta kintu cyamarira ngira. Wabaye iki? Ngo ntacyo. Ariko iriya maka. Ese wabaye iki? Ninde wakuvuze? Manuma we mufashe. Nise ko utambwira byageze gute? Gusa iyo gahunda twari dufite kuri beje yo kumutera. Imbwa y'umusivire itanandusha ibiro ize mu rugo umwana namushyizeho azi ko inzara yanjye ibintu byose twimereye neza twibereye ku gacupa turi mu isi yacu ibintu byose nabikoze ari fresh urumva njye noneho bebe njye n'amasoko yose nari nayatashye ibintu byose ari neza urumva njye nimereye neza kuri bitatu bya kane ikigoryi kirakomanga Mana hoki mbyibutse ndumva n'amarira yako arakomanga arambwira ngo sohokera mu nzu asebye imbere y'umukobwa arankubita njuko kajuga ibyo bintu yarabikoze kajuga bebe byore kajuga narasi byo kuraga umanuma mufashe manuma ibyo bintu yarabikoze ubu cici kanzaga so benamo kufit urugo gibita manuma n'urunyendaro nakuru wa morera n'umuntu udashobotse wa moyera ifu umva zagora ahubwo mbwire ugira nimero zibe Mero zese nazibarira kiriya kikoreshe. Umva mu iminsi iyi. Bibiri. Urama nimero ziwe. Kumva. Ubundi nyuma y'iminsi ingahe ibiri. Niyo menyenshi ngwara. Uzabureba iki kizaba. Cyo bena wigize mapanza ariko kuri manuma kiriya kigoryi. Akuranyobe ubu ngubu. Ngiye rinda uyu. Sumbwe ngo yagusohoye mu nzu. Nyuma y'iminsi ngwara. Cyo bene naraka ariko ntutumye seka. Umva, wowe wirakara nakubwiye ngo manuma ndamufite. Inzu ya manuma ibi ya Rinda na Kajuga Oja. Mu minsi iyi ibiri nayituzuye. Chape wakinnye diru nyinshi. Ariko iyo nicamo kiriya kinyenda yari yanze ukayigikuramo ikaba iyacu. Aha ruranye bagiye. Na ya dere yo kujya muri Amerika ko wenza ahita nemera ko tuzayigeraho nje nawe. Ibyo ni ibitoto. Nimero sindi buze guhe nanjye naba nde ahubwo reka ngo byo umuryango wari ubizi saa kumi n'ebyiri n'iminota icyenda tutararya mba sinzi na uyu munsi ibintu twiriwemo inzara yaro ni danje walahi Nu am avut tine. Uvugishije ukuri? Sumva nakubeshya. Njye numvaga ahubwo tutanabyuka. Sha. Cyatari. Impamvu ituma nashaka kukureka rero buriya. Ako sha. Sha uri mwiza kabisa ewana. Uzi ko? Mba numva nakumi birabunguri. Nazajya nkubunga naho ngiye hose. Nakunezerewe. Sha you are so beautiful. Thank you. Mwah. Chiri. Yo. Sha uzi ko bino bihera biruka gacye tukiri mu Uganda. Sure. Yeah. Sha nicyo gihe ngo tubisubiremo rero. Mbega bintu byiza. Igihe twamaze tutari kumwe. Tugiye gukuramo ikitwa iki eshek. Yego. Sana. Ukurarenze. So. Ubonye cyo mutima nawe n'ukuri. Sha niyo bigitangira rero. Ariko karaka kakobwa kitwa ngo ni Sandrine. Wagira ngo kari karandoze kabisa. Sha wumi ngiye nibaza n'ikintu uriya mukobwa wamukundiye. Sha sheri. Nari narayobye. Ntabwo ari umukobwa ubwo ni urukobwa. Wahora ni iki ko yari yara. Sha sinzi no kubivuga byandenze ariko karagiye karatumutse narakirukanye. Sa ndaramwirukanye. Ushaka igihamya kimeze gute? Naramwirukanye kera mu gikubita. Byumve neza. Kurya ni nago ndimo ndabyumva.
Cera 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 cyane. Bega ibintu byiza cheri. Shamaze ndumva nishimye. Ugiye ko wanyira ngo ndimufatanye nawe. Kabisa kabisa ninge nawe. Mama wisha biranshimishije cyane nuko uri pe. Ugiye. Ndumva nishimye. Kajuga, meze bitese? Eba, ibintu byose nabishyize ku murongo, eba, nzi ko nta kintu kizakunanira muvandi. None gahunda ukuntu imeze, kwa gatatu tugomba kubonana, agusigira imfunguzo, ariko nizibagirwa n'umushyeri wawe. Kungura, ndi kwitegura njye na sita tugiye gusubirayo. Ariko rero kajuga kajuga. Nibyo bwatsi ugomba kubyitondera. Ugomba kubyitondera kuko ubatse inzu y'abandi nabi ba. Nawe urabyumva badufungaye tugo hasi. Sawa rero reka tubaza kuvugana. Sasa. Ubwo turi kumwe. Niko. Ariko Manuma wagiye ushyira discipline mu gufungura urugi. Ese bro, inzuki zanjye rega ziranagoye. Kareka nawe ntukabeshyesha. Ziragoye kabisa kuzikingura. Meze bistes? Sha, nyine ni gahoro gahoro. Oya gatare ngakariye. Ok, ya ya ya. Meze bistes? Sha, ewa, na amahoro gusa. Mbagendeye nyine na benshi yangaho. Misi yaribaye myinshi tutabonana kabisa. Byata. Ibya Sandiri nuri murambaza. Sandrine yaragiye kera yaratashye iwabo none utashye wese baba bamwirukanye ahubwo reka tubiveho nise urashaka kumbwira kuri hano wenyine mugirane ndi njyenyine koko cyane urabona bitashoboka kweli ahubwo iyo proje yawe imezite rero mugiraneza mfite ibibanza byinshi gatsata mfite ibibanza rebiro mfite ibibanza ndimo ndibaza Njuba kama mazumbi gurishe ibantu byancanze. Shahungira inama kabisa. Neda neda sinabyemera ibyo ngibyo. Ntago nakugira inama yo kugurisha. Ahubwo kibanza ni bora. Ahubwo wowe shaka ukuntu wakubakamo andi mazu menshi cyane. Yes. Kugira ngo nyine reka nabyo kugurisha wabuze iki ko nacyo uvuze we Manuma. Sikiyo nama ariyo. Ahubwo se Takurahe umuntu wizewe wankorera prize inzu zanjye. Uzi aba engineer ni benshi cyane. Fite inshuti yanjye yitwa Katerega. Yes. Yakuyobora ku banda akaba kugezaho ewana ni umbusinessman niko yikorera gusa nta kindi. Akapfa kuba ari engineer? Ni umwana mwiza kandi uvugira kuri. Wambwiye nguri hano wenyine. Ari asu arimo abandi bantu mubano inyuma aho. Bari. Ngo ni wumvise nabe. Mukira neza wa. Egara. Egara haraba neighbors.
duturanye nabo waretse waretse kuninjira mu cyumba bemba numa bakinjira mu cyenge cyane we kwinjira mu please sakagara Yesu mana wi none umugeneza aranje usoko nitsamye gute ku nabyo ubije gute ko kumana yanjye abantu nyomenya ko ndi hano Yesu we cyangungungo so baje ugira discipline kuza ukajagaragara nubwo tuziranye umugirane hacyo nyine ngo banze kumbwira ibyura umuntu noneho uzambwira ibyo ya gahunda twahanye ya tumaze gupanga none asibyo nzagutelefona ku telefone nzakubwira ariko ibintu byo kuza wihuragura mu cyumba cy'abantu mu byumba by'abantu birekeraho tubidanga muno uzabisubiremo n'umunsi n'umwe rwose ntago ari byiza sawa Vindana era fica skench, ariko yavuze ati Davis nabe asura France namubonye. Turazana, ani byo gakiro gura n'abavandimwe mu kaganira mudaherukana. Ah, kaje gufite share mwiza. Ewa, yeso aranyibaki. Ah, numvise kuvana kera kubana cyerekana waranyibakiwe. Kuvana kera kubana mane ndatwika ngiyewe n'utuntu twanje. Utuntu twanjye kuva kera urabizi ntabwo ari ibintu dushakisha afite sheri mwiza cyane Linda tu es tellement belle Ayo kajuga urabizi gahunda dufitanye kwa mbere gahunda ndayizi ahubwo sinzi byose biri ready Shabedi nacyo cyanaduje hano naje no kureba shiri wawe arago mumbwira ndabona ari sawa cyane sase rero ofisi iri tayari ngo tugomba gutangira kwa mbere njyema ndi tayari ma ikintu cyitwa kubaka icyo cyo nuzagera kuri kajugu uzabishyiraho Nike amashuri atandatu ya secondaire kongeraho university amashuri nkangaye na masters zafirangiza biriya ni ibintu byanjye none cyongeyeho office kuva iri mu mujyi hari ahantu haba hari abakiriya benshi noneho nakajuga kuba ndi star abantu baranze bo wowe ntugire ikibazo ariyo tugomba kuyarya wowe dowori utuze mu mutima wumve ko ibintu ari fresh tugomba gutangira kuwa mbere ngendere kereka nawe waranyibagiwe Hello Oui, nari naje nageze handi nyine tu. Yes. Hari agakorodori kaza hirya asa nk'asoka ariko hari akazi kuno. Yes. Yes. Mwati buryo bwanje. Okay, ndi kubona. Yewe tutwuma ndi kutureba. Sawa reka nkomeze gato. Sawa. Kibone sa chumere geke njese hevi Kuturi batu mbubu wose tuskin hawa se Chona njere fe mo ala Mezaza no ama tangazo Kajulga oji muiro Uli niyo sinari nejere jo ala Man
Yama. Ako dede sawe gicucu. Wallahi wabaye mbere ngo mushakire amafaranga yewe. Ese uzanyiza rega isambu ndayiriye. Akabiro nako ngiye kugakenyera ko. Ahubwo abakiriya ko bataza ngo rya ya mbere yewe ndakajuga ndagafashe. Isotere kazi kenyerere wallahi. Ubu ndabizi rinda nawe. Umuhanga shere wanjye kabisa arabinkoresha. Ubu cyamaruma nacyo araje yagikuremo. Icyo nzi cyo warayi turaba muri Amerika si mubeshya. Sha, rinda we. Aho uri nubwo utari kunyumva ariko menya ko ya Amerika twiyemeje tugiye kuyibamo do. Ya. Isi iraryoshye we. Yes bro, mba sinibaza. Bites. Ko mugishaka ha hantu bakora amapura hano. Amapura inzu? Yes, inzu. Dore nako karyamye. Uyu muryango wawe? Eh, aha ngaho kigera ni kuko kuri sipanda. Okay, sawa rakoze. Ari. Mama wakoze shira dufata supite kama boss. Iyo niwe kashuka bafuse wallahi. Ubundi rini ryo joro rito ndagapfa. Mano usubiriza igihe we. Yaba yari umukire wa mbere uzanye ya mbere yo kurya. Enter!